Ubukweni bwiza, ubukweni bwiza, ni bwiza bwose buranezeza. Rero dusoje kandi batashe, niba mwanejejwe n'ibyo bakoze murayandika ngo abaci bora ko bataha kuri gahunda nk'uko baje kuri gahunda kandi bakabikora neza. Bari bose rero umwanya mwari muduhaye tuwukoresheje gutyo babigishije ndetse na bagenzi banyu, ariko umwanya ntabwo twemereye ko byose tubikora nk'uko twari twabiteguye. Reka rero twereke ibyo ngibyo, ahubwo ibindi nabyo tuze kubikomeza mu rusengero. Hanyuma rero tujya kuri gahunda yo kujya mu rusengero igiye kugenda, hanyuma iyo bamara kwinjira mu rusengero aba bande musikari iraza kubakurikira ndetse n'abashiya ko bari bwinjire ndizera iyo gahunda yose bayizi, bidasaba izindi komande zindi, ariko nasaba ibyiza by'imigiye kureba. Reka dusabe Siriye atambuke nakire.
Musenyeri. Okay, kadusabe umukwe n'umugeni ndetse n'abambariye namwe mwicare maze twakirane ku cyubahiro cyawe. Afashe umukwe n'umugeni namwe bahindukira ubwo hari abagiye gukimbagira ibyo bikorwa namwe mureba uburyo wabizihiye. Noneho turakirana nyuma, ariko turasaba abakimbagira abantu aribo bahatiriye. Aha rero turi ku itorero ry'Abadiventisiti wa karindwi rya Bibare, uko itorero ry'Imana rifashanya rero kandi rifatanyiriza hamwe, twemera ko twahakorera umwami nk'uyu. Ariko reka murebe abantu bo ku itorero rya Masoro aho Cyprien abarizwa, ndetse n'ab'umuryango wa Cyprien, umuryango mugari wa Mutabaruka ndetse n'ababaherekeje. Muzamura ibiganza bya Masoro, umuryango wa Mutabaruka, abagiye abo tugiye kwakira ni abakwe kuri mwe, murabakira bwa buryo nababwiye ngo turabakira mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Abo tugiye kwakira rero n'abamuherekeje ndetse n'ab'itorero rya Moriya mwese, muzamura ibiganza. Nange muri benshi rwose, Imana ibahe umugisha. Reka rero aho umuryango wo ku itorero rya Masoro n'umubyeyi Mutabaruka twakire abana isengesho, turaza kurarika korali iririmbe. Pastor Clement araza gusoma isomo, nyuma tuze kwakira uza kwiba umuhango wo gushyingira abana bacu. Iyo niyo gahunda dufite, kandi turasaba ko buri wese akoresha neza igihe. Reka rero tuhaguruke twese mu ndirimbo ya 202. I can see that there are some who can speak or understand Rwanda. We are now going to a special song from the choir, then the biblical verse by Pastor Clement. After him we have Pastor Martin. Reka tusabe abari ku buhanga mudufashe mu ndirimbo cyangwa se tuyobore. Urugo rujya mw'ijuru, Uzuzi w'imana yacu
kandi izuba ahubwo barinze kuva mu buto bwabo uyu munsi bahesheje itorero ikuzo bahesheje imiryango ikuzo bahesheje icyubahiro ishema bishime niyo mpamvu tubasabiye umugisha wawe ube kuri bo kandi ube ku miryango n'inshuti baherekeje dusabe kandi abagabura ubutumwa bwiza ndetse na korali bagiye muri iyi gahunda umwuka wera bakoreshe hano tuhabone umugisha wawe ni ku bwa Yesu Kristo twizeye amen. Reka tugirire umugisha muri uyu munsi, reka abamarayika bawe abane natwe muri iyi gahunda, ibyo dusabye tubyizeye mu izina rya Yesu, amen. Adamu akimara kurema biritubwira ko yari atunganye, yari umusore mwiza muremure, biritubwira ngo yari afite metero 6, yari afite igituza cya metero 3, muri make akayavuga ngo yari asobanutse. Ariko uko yakomezaga kubana n'ibyiza Imana yaramushinze muri Edeni kugira ngo ajye abiyobora kandi abiha amabwiriza, igihe cyarageraga agasa muri mu bwigunge kubera kuba wenyine. Imana ikomeza kwitegereza iyo mibereho ya Adamu, nuko amagambo aboneka mu byanditswe byera b'itariki cya 2026 reka muremere umufasha umukwiriye. Ntabwo ari byiza yuko Adamu yari akwiye kuba wenyine, na n'uyu munsi ntabwo ari byiza yuko umuntu aba wenyine. Adamu yari ari mu bwigunge, Imana iramuzirikana maze aramwita ugiye kumuremera umufasha ugiye ufite umukwiriye, maze ngo uko Bibiliya ivuga ngo iramusinziriza, maze ikora mu rubavu rwe ibumoso iremamo umugore. Arangiye kumurema, Imana aje kumurema ngo iramukangura. Adamu amaze gukanguka yitegereje ibumoso bwe
ngo ahasanga umukobwa mwiza w'ikizubazuba. Umukobwa w'indangagaciro, umukobwa muremure kandi uri ku gihagararo cy'umugabo we Adamu. Nuko Adamu yumva avuye mu bwigunge, yanga guceceka, yitegereza umugore mu ruhanga rwe, maze arangije aravuga ati, uri igufwa ryo mu magufwa yanjye. urarahesha kandi burahesha data icyubahiro. imuremera umufasha mwiza w'igikundiro, umukwiriye ngo babane iteka mu buzima bwose, kandi bahimbara icyubahiro. imuremera